Yego Silvizo, tubwire ingaruka wagize zo kurara mu tubari. Narongoye bitch kubera kunywa imiriro. Ubwo se ni n'akana keza cyangwa ni bya birara by'ubu? Yakuyeho neza, ntiyaba hatanyoye. Pole disi, ndabyumva, ubwanywa n'ibitabi. Avuga Igifaransa iyo amaze kunywa intore. None se ko numva ngo kumubona mu rugo ni sakirirego, byo biterwa n'iki? Mu kabari hamubanye uburyohe. Data baby, Silvizo yari yaratwifatiye utaraza, ngaho nawe mubwire, mubwize ukuri rwose. Mfite icyaka, ndimo ndaka, ujya unangurira. Mana we, kunteye ubwoba! Ugiye kumubwiza ukuri kose ngo kubaha bigutera iki? Ndumiwe. Ntabyibanga, kuba burya bintera ihungabana. None se ubundi uretse ko tugera kuri iyi mihanda Silvizo akatwiyemeraho, ubundi mu rugo biba bimeze bite? Mu rugo biba bimeze bite? Uri mbwa mu rugo. Mu busanzwe si uyu musitari wacu noneho asigaye yinywera iki? Tubwire baby, asigaye yinywera iki koko? Nywa igikoma. Ariko iyo mwanyweye icupa nta banga mugira koko? Ngo uri mu rukundo nande? Gaye nikundira nyir'ibyo. Ego Sylvie, ngaho ngaho, ibyo avuga se hari icyo akubeshyeraho? Ibyo avuga hari icyo abeshya? Ibyo mvuga nibyo mba mvuga. Ngo abagore bagira bate? Bagira bate sha? Abagore burarushya. None se ko ubimenye ko nyine umugore wawe asigaye aguca inyuma na nyir'ibyondo, ngaho murabure, murabure nyine man. Namaze kubibona, usigaye ubwigirura ikigoryi gusa. Ariko sha, ushobora kuba unamukunda, ngaho ari divorce n'ibindi, urashaka ko ajya guha iki? Urashaka ko ajya guha iki? Eee, yari yarakwishemo, none nabyo urabimenye man Silvizo. Kandi sinabikubwiraga man, sinabikubwiraga ngo ni bitch, none nabyo urabimenye. Nabyo ndabimenye ko usigaye unca inyuma, uri kiraya gusa. Mbabarira mama mia, mbabarira mama mia, mbabarira mama mia. Ata baby, nawe ibyo Silvizo avuga urabyemera? Ibyo avuga urabyemera? Gira icyo utubwira. Uzi kwikina, uri mbwa gusa, unywa n'agakoma. Fasha agatima, ndashaka kwicara, manuka. Uretse iby'imibanire yanyu idahwitse se, ni iki kindi wishyuza Silvizo? Nzanire matora. Ariko nawe wirengera, ngo uwagira ate yakubona? Avuga ko uri umugabo yambona. Yego sha Sylvie, reka wumve, ukanga gukunda umusitari mugenzi wawe, harya wa mukobwa wanze ninde? Nanze Mari nawe, nkunda Mari. Eh, ariko yagutesheje umutwe byo, ngo kugira ute? Uzi ko uvuze n'amagambo atavugwa. Uyu Mariya we kamuhenyi nawe. Ariko ko akabi gasekwa nk'akeza. Rata baby, wowe ikibazo wifitiye ngo ni ikihe? Mfite icyaka, ndimo ndaka, ujya unangurira. Ntabyibanga, kuba burya bintera ihungabana. Uri mbwa mu rugo. Yes guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, share and comment. We are promise you to make your day happy. Please, please, please watch our video day today on King B Now TV. Thank you, Asarioti.